Ni ikigo mbonezamikurire cy'umudugudu wa Karambo giherereye mu kagari ka Nkamba mu murenge wa Ruramira mu karere ka Kayonza. Bamwe mu baharerera bemeza ko kuvugurura inyubako zayo byadindiye ugereranyije n'igihe bimaze. Uyu ni Madame Ntakiruta Inka Eugenie, perezida w'ababyeyi barerera muri ECD ya Karambo. Mu minsi mu gihe bimaze ntabwo byagombye kwemeza bityo byagombye kuba byaruzuye. Ibi byatinze kuzura bitewe n'igihe ibintu twabonaga byaziye. Mu kumenya icyatumye imirimo yo gusanira ishuri dindira, twegereye umuyobozi w'umudugudu wa Karambo yari ari mu bakurikirana isanwa ry'iri shuri. Yatubwiye ko hari imifuka ya sima ubuyobozi bw'akagari ka Nkamba bushobora kuba butaratanze ngo ikoreshwe, bikarangira iburiwe irengero. Ni Madame Mukandera Alphonsine. Ngaho bigaragara ko izo sima 32 ntabwo ariko zazakoreshejwe zose, ariko no mu kagari ntazari zirimo. Kuri ni ukuvuga ngo ni nawe wakiriye stock ya sima niwe wayikurikiranaga. Gusa ikigaragara ni uko tutazi uburyo zashizemo sima 38 ngo zaba zarakoze muri biriya bikorwa, kuko n'ubu ngubu igikorwa ntikirarangira n'inyubako ntirarangira. Gitifu w'akagari ka Nkamba mu murenge wa Ruramira mu karere ka Kayonza, Bwana Mahatane Auguste, nawe arashinja uyu muyobozi w'umudugudu gukoresha nabi sima, ndetse ngo yanahise amuhagarika ku bugapita, ngo ikaba ari nayo mpamvu amushinja kunyereza imwe mu mifuka ya sima. Yabivuze muri aya magambo. Ibyo babivuga kubera ko namuhagaritse kuri uwo mwanya wo gukurikirana ICD. Muhagaritse nk'umuyobozi w'umudugudu, mubwira ko akurikiranishaga nk'umuyobozi w'umudugudu, ariko itsinda rikurikirana imyubakire ya ICD mbimukura ko nabonaga biharimo bigenda nabi kandi sima zibura zitarimo gukoreshwa neza, bituma dushyiraho irindi tsinda rikurikirana ibya nyuma. Mu by'ukuri sima zose zarakoreshejwe, ahubwo 37 kuba 37 zarakoreshejwe zose, kuko uko bazisinyaga n'abana be niba bakunda kohereza kuza kuzitwara bakanansinyira. Aho basinyaga hose hagiye hahari, itariki bazitwariyeho n'umunsi bazitwaraga hose harahari, amatariki arahari. Ahubwo nyuma y'uko nayingenzuye nk'umuntu muri icyo cyumweru, nakurikiranye nkasanga we nk'umuntu ukuriye igikorwa kweri kapita akurikirana umunsi kundi aho ngaho. Naje gusanga rero afitemo icyo kibazo cyo kuba ashobora kuba abikurikirana nabi, abafundi bakabimwiba cyangwa se akaba bashyiramo sima nyinshi birengeje ubushobozi bwo kuba. Ubuyobozi bw'umurenge wa Ruramira buravuga ko bugiye kwinjira muri iki kibazo, buri wese akagaragaza aho yandikaga sima yakoreshaga. Bwana Emmanuel Bisangwa ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruramira mu karere ka Kayonza. Yaburiwe irengera ntago nyizi, ubwo byasaba ko nkurikirana nkamenya ko tukareba aho yakiriwe n'uko yasohotse tukamenya niba hari yaburiwe irengera. Uretse kuba imirimo yo kuvugurura ECD y'umudugudu wa Karambo mu murenge wa Ruramira mu karere ka Kayonza yaradindiye, ngo hari na bamwe mu bakozi bahakoraga batarabona amafaranga yabo kugeza ubu. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Kayonza.